Yes, reka mbashimire kandi mbaye ikaze mwebwe mukomeje gukurikira Demi Empire. Ni amakuru agiye atandukanye aba avugwa hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo mu buryo bugiye butandukanye nkibagezaho. Nizere ko umeze neza aho uhorereye hirya no hino mu gihugu, amajyepfo, amajyaruguru, mujyi wa Kigali rwagati, Burasirazuba ndetse n'Iburengera bwaryo. Nizeye kandi kumeze neza aho uherereye mu bihugu bigiye bitandukanye hirya no hino ku isi, ntibagiwe aba diaspora ndetse n'abandi bose mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Nizere ko kandi umeze neza wowe wakoze subscribe, by'umwihariko kuri wowe ugiye kuyikora ubu nonaha. Ndagusaba nkwinginga rero kugira ngo ukore subscribe, Imana irusheho guumugisha ibiganza byawe. Nizeye ko meze neza mwebwe mwese mvuze haruguru, kandi n'abatameze neza mwihangane, niko ku isi bigenda. Uyu munsi bari sawa, ejo mu by'ukuri bigahinduka ntibibe neza, ariko nzi neza ko mubizi ko ariko situation y'isi imeze. Ndabyizereza rero ko mumeze neza, kandi abatameze neza mukomeze kwihangana. Nyuma y'umwijima haboneka umucyo, kandi nawe umeze neza ureke kwishongora cyangwa kwenura ku bandi kuko uri mu bihe byiza, ahubwo wibuke gukora neza kugira ngo ejo cyangwa ejo nibihinduka nawe bazabikwibukireho. Ntabwo ndi bubatinde, ni inkuru mu by'ukuri iteye agahinda twigeze kugiranaho ibiganiro cyangwa twigeze kuganiraho. Ni amarira n'agahinda mu gusezera Nyirandama Chantal waguye mu mpanuka nk'uko twabiganiriyeho mu gihe cyashize. Aha rero ni mu karere ka Gicumbi muri EAR Cathedral Saint Paul Byumba. Ni kuri uyu munsi kuwa gatatu tariki 27 Ugushyingo 2024 habereye umuhango wo gusezera kuri Nyirandama Chantal uherutse kwita Imana azize impanuka y'imodoka ya kwaseri yerekezaga mu karere ka Musanze. Nk'uko twabibabwiye mu kiganiro cyatambutse impanuka ikimara kuba. Iyo mpanuka yabaye ubwo we na bagenzi we bari bitabiriye inama y'umuryango wa FPR Inkotanyi. Iyi mpanuka yabaye ku cyumweru tariki 24 Ugushyingo 2024, ibera mu kagari ka Rwiri, umurenge wa Cyungo, mu karere ka Rulindo. Urupfu rwa Nyirandama Chantal rwiyemezamirimo n'umugore waherukaga kuza hoteli mu karere ka Gicumbi rwashenguye benshi mu bari bamuzi kuba umwe mu bagore batinyutse umurimo bakagera ku rwego rwo gukabya inzozi zabo. Ku cyumweru Nyirandama yari kumwe n'abandi 27 b'abanyamuryango ba FPR Inkotanyi bari mu modoka ya kwaseri, ariko mu masambiri z'igitondo imodoka ita umuhanda igusha urubavu. Nyirandama ahita apfa ako ka mwanya, mu gihe abandi barimo abakomeretse bikabije n'abakomeretse byoroheje. Nyirandama Chantal yaherukaga kuza hoteli mu karere ka Gicumbi, ndetse ikaba yari yananatashywe ku mugaragaro muri Kanama 2024. Abamuzi bavuga ko ayikomora ku murava no kwiyemeza byamuranze, cyane ko nta myaka myinshi yari ishize yinjiye mu ruhando rw'abikorera mu rwego rw'amahoteli, aho yatangiriye kuri bike bishoboka.
imikorere yamurangaga ngo yatumaga n'abo bakora ku rwego rumwe barushaho kumugirira icyizere, ndetse yari n'umwe mu bayobora urwego rw'amahoteli muri aka karere ka Gicumbi. Kandi ngo inkunga yaba iy'ibitekerezo no mu buryo bw'amaboko byakunze kumuranga, ngo ni benshi byagiye bigirira akamaro. Muri abo harimo abakozi babarirwa muri 40 yari yarahaye akazi gahoraho muri hoteli, n'abandi yari afite amashami muri Gicumbi, Gakenke, Rulindo, utabarimo n'ahandi bakoraga nk'abanyakabyizi. Nyirandama Chantal asize abana 5 b'abahungu n'umugabo we w'umupasiteri wa EAR. Mu buhamya bwatanzwe n'abana be mu ijoro ryo kwizihiza ubuzima bwe, bavuze ko nyina bari baramuhimbye akazina k'umujepe kubera gukora cyane kandi ibyo yateguye gukora bikagenda neza byose. Ati iyo yabaga ari amasaha yo kuryama, Nyirandama we ntago yaryamaga atararangiza ibyo yateguye gukora kugeza birangiye. Umugabo we Pasiteri Mugiraneza Robert yavuze ko umugore we yari umukozi kandi yashoboraga gukora ibintu byinshi icyarimwe. Ati ni umuntu twari dutandukanye cyane kuko njyewe simbasha gukora ibintu byinshi icyarimwe, ahubwo nkora kimwe kikarangira nkakora ikindi, mu gihe umufasha wanjye we yashoboraga gukora ibintu byinshi icyarimwe. Benshi mu baherekeje Nyirandama Chantal bagarutse kuba yari umukozi arangwa n'umurava mu mirimo itandukanye, ndetse akaba n'umwe mu bakoreraga igihugu batizigamiye. Nyirandama Chantal yashyinguwe mu irimbi rya Buhambe riherereye mu kagari ka Nyamabuye mu murenge wa Byumba mu mujyi wa Gicumbi. Nyirandama Chantal Imana imwakire mu bayo, kandi nyine Imana ikomeze gukomeza abasigaye, ibaha imbaraga, nubwo ari ugukomera mu gikomere, ariko nyine bisaba kwirengagiza ugakomera. Yego niko isi imera, mukomeze kwihangana ababuze uwabo, kandi nawe aho uri byakubera isomo. Si ibyo yari yiteguye, ntiyarwaye, yarabyutse ameze neza nk'indi minsi yose isanzwe, arangije akora impanuka ahatakariza ubuzima. Ibyo rero byagakubereye isomo, byibuze ukamenya ko turi abagenzi, isaha n'isaha twatakaza ubuzima, isaha n'isaha twabaho tutariho, igihe cyagera tukagenda. Niyo mpamvu rero ukwiye kubaho ukabana neza n'abandi, ibyo ukora byose ntihagire uwo ubangamira, ntihagire uwo ubera ikibazo. Kora rero nk'uzataha ejo kugira ngo urusheho kuba neza n'abandi, kugira ngo nuragenda bazasigare bakuvuga ineza y'ibyo wakoze.
Kangushimire rero wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, nshima ko ugiye gukora subscribe, cyane ko nta bindi bintu bikomeye bisaba, ahubwo bisaba ukuboko n'urutoki rwo gukandaho gusa, ari urwo rutoki ukoresha muri telefone. Ndagusaba nkwinginze kugira ukore subscribe, umugisha mwinshi, ineza y'Imana imanukira ibiganza bigiye gukora subscribe. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Abameze neza mukomeze kumererwa neza, ako namwe mutameze neza Imana bakomeze ibibutse ko ejo bizagenda neza, kandi bibutse ko nyuma y'umwijima umucyo uboneka. Ciao ciao, ndabakunda mwese. Imana ibahe umugisha kandi kuri zatizurame n'ubugingo.